kuri wa mwanya wacu wo kwiga ijambo ry'Imana tugiye mu ntego iri very interesting y'akamaro cyane yo kuvuga ku itorero nkuko Imana ishaka tufite byinshi twavuga ku itorero kuko wa mugani iyo nimba ari inzu y'Imana nimba ari uburyo bw'Imana nimba ari ubushyo bw'Imana kutabikora ku Imana ishaka nta kaga kandi ndemera ko rwose iyi si uko ibeho tushoboye kubaka itorero nkuko Imana ishaka twaba ducumbikiye Imana twaba duhaye Imana ubuturo twaba tuguwe neza ndemera ko kuko itorero ritari nkuko Imana ibishaka biracyateza ibibazo byinshi kandi ingorane nyinshi nuko umurongo cyangwa se aho Imana ishyira ibanda abantu barabisuzuguye barema amatorero nk'akantu nk'association nk'ikindi bitari uko Imana ishaka turifuza rero ko muyi serize muyi runana w'inyigisho bijyanye n'itorero umutima wacu nuko tugira ishusho nyayo yuko itorero igomba kuba ndetse n'ibigize n'uburyo bukomeye nk'uko Bibiliya ibivuga hanyuma bityo abakozi b'Imana batavunika cyangwa se batubaka icyo Imana itarimo cyangwa se bataza kuba barakoreye ubusa nanjye ndimo tutazarangiza wa mugani tudafite icyo twamurikira Imana twarakoze ibintu kindi ngira aho ngaho mvugira ijambo nuko Imana ntabwo izaduhembera gukora byinshi cyangwa byiza izaduhembera gukora icyo yatureme icyo yaduhamagaye gukora iki ni ikintu cy'ingenzi cyane ntabwo Imana izaduhera umusaruro cyangwa se izatwishyura izaduhembera izaduhera umugisha ko twakoze ibintu byinshi thanks cyangwa se stuff izakora ko twakoze the thing cya kintu kimwe yakoze rero itorero nitutaryubaka ritarema nk'uko Imana ibitekereza turaba duhuzagurika kandi pe biratugora reka wenda tuvuge ku busobanuro cyangwa definition ese umuntu itorero ni iki itorero nk'uko tuvuga itorero twavuga ko ari itsinda ry'abantu umwe cyangwa babiri kwa mugani no gukomeza barenze ry'abantu batandukanijwe harimo hasi ya separation batandukanijwe cyangwa bakuwe cyangwa bahamagariwe kuva mu isi bakajya ku mana yabo kugira ngo babereho wabacunguye hari mu dimension ya separation hari dimension y'itsinda batandukanijwe bahamagawe bajyanywe ahandi cyangwa mugani kugira ngo babeho nk'uko umucunguzi wabo cyangwa se Imana bizeye yifuza ko babaho iryo ni ryo navuga itorero muri rusange tuzagenda tureba ubusobanuro Bibiliya itanga n'ubundi busobanuro twafata bw'ubumenyi rusange ijambo itorero cyangwa church wisana rishya rikomoka ku ijambo ry'ikigiriki rivuga ecclesia rigizwe iryo jambo ecclesia rigizwe n'amagambo abiri ijambo ryawe ni ek cyangwa se ni ijambo rivuga kuva ahantu runaka tujya ahantu ni move ni transportation eka ijambo rya kabiri ni kaleo ni ukuvuga ngo ni uguhamagarwa calling urumva ko rero ubwo iri torero cyangwa se ecclesia cyangwa se byakwitirwa twarifata nk'itsinda cyangwa ihuriro cyangwa iteraniro ry'abantu rihamagarirwa kuva ahantu runaka ubwo ni mu isi rijya ahandi hantu cyangwa se twavuga ko ari itsinda ry'abantu bahamagariwe kuva mu isi bagana Imana transport eka hari aho bagiye hanyuma bahamagariwe kujya gusa n'Imana bahamagariwe kutwitandukanya n'isi bakabana n'iyabahamagaye bakabana n'uwera bakabana n'uwo bakaberaho ubu ngubu niryo teru ndetse n'ijambo sekare mu kilatini kupe niyo baba ijambo sekte cyangwa se gutandukana nubwo irivugitse nabi akavuga ko ari inzaduka cyangwa ni gutyo ariko sekte ni kupe no gutandukanya sekare rero itorero urumva ko rigaragara hari aspect y'itsinda ry'abantu bahamagariwe kuva mu isi wa mugani bakagana ku mana
muri bibiliya ivuga gutya reka ngende nerekana uburyo bibiliya idefinisa cyangwa se umucyo cyangwa umusobanuro bibiliya itanga bibiliya ivuga ngo muri umunyu w'isi ubwo baravuga abizera abakristo cyangwa sitore uburyo mbese umunyu nukayuka uzajyoswa n'iki ntacyuba ukimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira muri umucyo w'isi kandi umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha urumva ko ni umudugudu utari mu kibaya hamwe n'abandi umudugudu wubatswe ku mpinga witaruye uri separated uri ahantu urebwa na bose kimenywa na bose kirebwa na bose ni gutyo church imeze ni abantu biyemeje bitandukanije ku mugaragaro barebwa bari separated abantu babareba barebe uko babayeho cyangwa se uwo bagiye bagana nta bamugani tugikomeza ku Matayo 5:15 bavuga ngo nta bakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose abari ko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaze so umujuru hamwe no mudugudu ushyizwe ku gasozi tandukanije separation ahandi nitabaza wa mugani bamurika bashyira hamurika bashyira harengeye kugira ngo umanike ariko harimo separation kugira ngo umurikire n'abandi irebwa iyo ni karitsiye ya church mu cyakuze n'intumwa igice cya kabiri umurongo wa 40 kugeza 4:3 baravuga ngo nuko akomeza kubahamiriza n'andi magambo menshi arabahugura ati mwikize ab'iki gihe biyobagiza nuko abemeye amagambo ye barabatizwa abongewe kubasanzwe kuri uwo munsi baba nk'igihumbi 3 bahoraga bashishikariye iby'intumwa zigishaga bagasangira ibyabo no kumanyagura umutsima no gusenga abantu bose bagira ubwoba nuko intumwa zikora ibitangaza n'ibimenyetso byinshi abizeye bose babaga hamwe bagasangira ibyabo byose ubutunzi bwabo n'ibintu byabo barabigura bakabigabanya bose nk'uko umuntu akennye kandi iminsi yose bakomezaga kujya mu rusengero n'umutima uhuye n'iwabo bakamanyagura imitsima bakarya bishimye bafite imitima itishama bahimbaza Imana bashimwa n'abantu bose kandi uko bukeye umwami Imana ikabongera abakizwa iyo ni ishusho y'itorero rya mbere dufatiraho urugero ryari rimeze rite ryatangiye bakangura abantu kwitandukanya mwikize abyige separation mwitandukanye n'abiki gihe mwitarure n'abiki gihe biyubagiza cyangwa se mwitandukanye n'abiki gihe bafite imico n'imyifatire itubahisha Imana ikindi cyanditswe kiduha ishusho y'itorero Abaheburayi igice cya 10:23 kugeza 5 dukomeze kwatura ibyiringiro byacu tutanyeganyega kuko wasezeranye ari uwo kwizerwa kandi tujye tuzirikana ubwacu kugira ngo duterane ishyaka ryo gukundana n'imirimo myiza umva rero twe kwirengagiza guteranira hamwe nk'uko bamwe bajya babigira ahubwo duhugurane kandi uko mubonye urya munsi wegera mube ariko murushaho kugenza mutyo urumva ko umwanditsi w'Abaheburayo aravuga ati dukomeze twature ibyiringiro byacu ariko nanone twe kwirengagiza guterana wa mugani rya tsinda rya huriro rya teraniro wa mugani ry'abantu bitandukanije n'abandi ariko bagamije
kubaho no gukomezanya hagati yabo no kuba kumwe bwabo wa mugani barushaho gusa n'abacunguye barushaho gushimisha no gusoza ubushake bw'Imana. Ikindi cyanditswe kiduha ishusho y'itorero cyadufasha mu busobanuro bw'itorero, Petero wa mbere igice cya kabiri umurongo wa cyenda n'uwa cumi baravuga gutya ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe abatambyi b'umwami ishyanga ryera n'abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza. Kera ntimwari ubwoko, kera ntimwari ubwoko ariko none muri ubwoko bw'Imana, kera ntimurakababarirwa ariko none mwarababariwe. Urumva ko church nanone ni ba bandi batari ubwoko cyangwa se bari ubwoko nk'ubwoko busanzwe bari mu isi bafite ubwoko bwa kavukire, ari abantu wa mugani bavuka ubwa kabiri mu bundi bwoko wa mugani, bahinduka ishyanga ryera, bahinduka ubwoko bw'Imana ndetse bahamagariwe kwitarura no kugira indi myifatire n'indi mico cyangwa se wa mugani yo gutangaza wa mugani kugira ngo bamamaze cyangwa se bahimbaze bavuge ishimwe ry'Imana no gukora kw'Imana n'Imana yera. Iyo nayo ni cyo cya kindi cya separation cyo gutandukana cyo kuva mu bandi, nubwo bitari physical gusa kuko haraba abana ariko batabana, ariko iyo separation niyo aspect church iva ku jambo ecclesia ni ek kwimurwa kuvanwa guhamagarirwa kwimurwa kwitandukanya ukava mu isi ujya ku Mana ukabana n'Imana gutyo ururema Imana yawe. Ubwo rero umurongo wa cumi na rimwe Petero tugikomeza bakundwa ndabahugura ubwo muri abasohoke n'abimukira kugira ngo mwirinde irari ry'umubiri ry'uburyo bwinshi rihwanye rirwanya ubugingo, mugire ingeso nziza hagati y'abapagani kugira ngo nubwo wabasebya nk'abakora nabi nibabona imirimo yanyu myiza izabatere guhimbaza Imana ku munsi wo kugenderwamo. Abatari ubwoko babaye ubwoko bw'Imana, ubwoko bwatambye kugira ngo bamaze ishimwe ry'iyera, ariko nanone mu isi barimo ariko baratandukanijwe wa mugani n'abasuke n'abimukira. Wa mugani bari mu isi ariko sabisi n'abimukira ziya strange na aliens bari mu isi ariko n'abashyitsi muri iyo si barimo, ahubwo bagenda wa mugani bikandagira kuko bafite ahandi, bafite andi maso, bafite ibindi byiringiro, bafite ukundi. Iyo niyo church rero nta busobanuro. Church cyangwa se itorero ni itsinda ry'abantu nibura babiri wa mugani umwe babiri kandi bitandukanije kugira ngo babeho babereho umwami wabo wabacunguye, babeho bakurikije ingeso z'uwo wabacunguye, babeho ku bw'uwo wa mugani wabari. Rero ibintu nka bitanu nshaka ko wa mugani twitondera navuga ku itorero kugira ngo twibukiranye. Icya mbere, itorero ni itsinda ry'abantu bakijijwe bizeye Imana mu mutima yabo, si inyubako. Itorero ntabwo ari inyubako gusa kuko inyubako yo bayikoramo n'ibindi. Itorero ni rya tsinda. Basically icy'ingenzi ku itorero ni ba bantu, ntabwo ari ya matofari. Nubwo ari amatofari nayo bayita itorero ariko bakabwita inzu y'itorero, ariko itorero nyaryo ni abantu, ni itsinda ry'abantu mu buryo buvugwaje bakijijwe, bakiriye Kristo umwami n'umukiza wabo, hanyuma bizeye Imana yabo mu mitima yabo wa mugani. Aho niho itorero ritangira, ariko si inyubako. Inyubako ahubwo ni container, kwa kundi ububiko bubera cyangwa se housing, ariko
housing ntiruta gaciro icyo ibiki wabgane container ntago igira value kuruta container cyangwa se kirimo ingingo ya kabiri point ya kabiri just aba point ibintu bimwe na bimwe dukeneye gusobanukirwa no kwitondera kubira nditoro cyambere toro ntabwo ari nitsinda ry'abantu bakijijwe bizeye imana mu mitima yabo sinyubako nubwo inyubako iri container itorero number 2 itorero rya Kristo rigizwe nabizera Kristo so itorero rya Kristo yaba rumwe rwa Kristo yaba bagizwe nabizera Kristo nubwo ngo basically kwitwa aba Kristo abantu bilonga kuri Kristo abantu bafite ishusho no gusana Kristo nabizera Kristo nibo biswe itorero ry'Imana kindi cya gatatu amatorero y'ahantu cyangwa se local church itorero ry'ahantu cyangwa se amatorero y'ahantu ni amahuriro mato akomoka ku itorero ry'isi yose hari itorero universe ariyo mubiri wa Kristo igizwe n'abayizera bose aho batatanye hose mu madini atandukanye mu mijyi itandukanye iyo niyo church umubiri wa Kristo cyangwa se Eglise universelle cyangwa itorero ry'isi yose cyangwa se dani ariko rero muri iryo torero abo ngabo abateranira hafi abahurira hafi tubyita local church cyangwa se itorero ry'ahantu irya Yerusalemu irya Kicukiro irya Gikondo irya Kiyovu irya Kabuga irya babyitorero ry'ahantu cyangwa se rifite location iryo rero ni agace gatoya gusa gafite ahantu kabarizwa ka wa muryango munini mugari wuzuye isi ariryo toro ry'Imana rigizwe n'abizera bose abakijwe bose ariyo Universal Church icya kane amatorero y'ahantu menshi nayo ateranira mu nyubako yitwa itorero cyangwa se church ariko mu by'ukuri ni abantu bagize itorero se nyubako rero basically ntabwo nubwo itorero baryita ngo iriya ni itorero bavuga inzu ariko mu by'ukuri basically nibyo yatangiye mvugaho itorero ntabwo ari inyubako itorero ni abantu gusa itorero ry'ahantu rishobora kugira address rishobora kugira location cyangwa se aho riri bakaryitira aho hantu itorero rya akana itorero riteranira hari itorero riba hari nicyo cya gatanu cy'ingenzi nacyo itorero ni ryahamagawe cyangwa se ni aba bantu rihamagariwe kuva cyangwa se kwitandukanya n'isi nubwo riri mu isi ariko serigisi iki kintu cyo kuba ahantu Yesu avuze ngo muri mu isi ariko ntimura abisi nubwo murokettinga babariza mu isi ariko ntabwo muri abisi nongere kwibukiranya icya mbere itorero mu busobanuro bwayo itorero ni iki cyangwa itorero waryitira iki itorero ni itsinda ry'abantu batandukanije cyangwa se bitandukanije cyangwa se bakuwe mu bandi cyangwa se bahamagariwe kuva mu isi bakajya ku mana yabo kugira wa mugani ngo babeho cyangwa se bakurikize imico cyangwa se bagendere mu nzira z'uwabacunguye cyangwa se ziyabahamagaye ariyo mana Uwiteka ijambo itorero ni ijambo ry'ikigiriki riva kuri ekleziya ubundi iryo jambo ekleziya risobanuye guhamagarwa ahantu uva ahantu ujya ahandi guhamagarwa kwitandukanya uva ahantu ujyanwa ahandi ubundi kera usibye kuko iri jambo itorero ryakoze mu New Testament ariko kera mu muco w'Abagiriki wa kera wa mbere ku itorero ribaho byabisobanura abantu agatsiko k'abantu bitirwa abenegihugu cyangwa se ka politiki bateraga gutyo ariko the church is a separation abantu ashyirwa iruhande kugira ngo bamamaze kuvuga imana yabo bagere ubwo itorero ni iki ni ihuriro ni itsinda ni iteraniro ry'abantu rihamagariwe kuva ahantu runaka cyangwa se kuva mu isi kuva mu by'isi kuva mu mwami bajya ku mana bafata imico y'imana n'ibindi rero ibyanditswe Matayo 5
utangiye ku murongo wa 13 ukageza ku murongo wa 16 Bibiliya igaragaza itorero wa mugani ko ari umunyu w'isi urumva ko umunyu uba ubitse ahandi ariko kaza kujya mu mafunguro ariko nanone umunyu wasanzaye ntabwo ukiufata mu watakaye ariko ubikwa ahandi kugira ngo uze kuza kuryoshya isi kandi nanone Bibiliya ivuga ko turi nk'akarwa cyangwa se nk'umugi ugatse ukanunga cyangwa ugasozi gutyo urebwa na bose turi umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi separation tutari mu kibaya hamwe n'abandi we are on up mountain ntitubasha kwisha niyo mpamvu umuntu wese wakijijwe wamenye Kristo wabaye umwana w'Imana nta bundi buryo ntabwo yashobora kwisha wa mugani bimenywa na bose abantu bamenya yarakijwe n'ubwo ugeza kwisha rwose nta bundi wabigenza bigeraho ngaho ariko si icyo gusa nanone itorero rigeranywa n'itabaza tabaza ntabwo waritwikira ahubwo urimanika aharengiye kugira ngo risase umucyo ritembeshe umucyo waryo hose ahari umwijima rero itorero nuko rigereranywa n'umunyu ndetse n'umucyo rigereranywa n'umudugudu uri ku mpinga rijyanye n'itabaza utatwikira nuko niko tubayeho niko twitiriwe niko tutandukanwa niko tuba mu isi ariko tumurikira isi tutari abisi ahubwo turimo as a location ariko ntiturabayo niko Imana idefinisha itorero byakoze intumwa bigaragaza itorero ryatangiye cyangwa se navuga irya mbere itorero ry'intumwa Yesu amaze gutaha amaze kujya mu ijuru wa mugani yohereje umwuka we niwe waje gutanga itorero niyo mpamvu itorero wa mugani ntaryo batakwitaga ubundi Pentecost kuko ryatangiye itorero nta ryabayeho mbere ya Pentecost Pentecost niyo ibesheho itorero niyo ntangiriye itorero bivuga ngo abo bantu bose nuko uwo ni Petero uvuga umunsi wa Pentecost ariho aratanga wa mugani speech aravuga nuko akomeza kubahamiriza n'andi magambo menshi abahugura ati mwikize ab'iki gihe kandi magambo mwitandukanye ya separation ya kupire ya kwa kwitarura kwa kuvanwa mu bantu kandi kunyogaruka mwikize ab'iki gihe biyobagiza kuko isi harimo kwiyobagiza kwinshi harimo kwishushanya kwinshi mwebwe ntimube nk'abo mwitandukanye niyo church nuko abemeye amagambo arabatizwa bashishikara kumva ijambo ry'Imana bashishikara kugira ubusabane bashishikara n'ibindi hanyuma basajya n'ibyabo nyuma icyaje kuba nuko Uwiteka uko bukeye umwami Imana yabongeraga abakizwa babandi bakijijwe bakongerwa hahandi bakarema itorero ryahuriro na ryatsinda mu Baheburayo bagakangura kwizera kwacu tubifatiranye ndetse bakavuga ngo ntitwirengagize guterana kuko ba bandi bitandukanije bakeneye kubaka ubumwe bwabo mu busabane bwabo ntitube nk'aba ndi batakishaka guterana kutorero ni uko kubana n'ibyangombwa cyane muri gitabo cya Petero wa mbere igice cya kabiri avuga ngo ariko mwebweho mwaru muri ubwoko bwatoranijwe muri abatambyi b'ubwami ishyanga ryera n'abantu Imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ryabahamagaye icyo ni cyo yabahamagaye muri abantu Imana yaronse yatandukanije yavanye mu bandi ibagira abatambyi b'ubwami ndetse abagira ishyanga ryera ry'abantu Imana yaronse harimo n'igiciro kugira ngo yabarongeye iki mwamamaze mutangaze mumenyekanishe ishimwe ry'yabahamagaye cyangwa ishimwe ry'Imana yera yabacunguye ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza kera ntimwari ubwoko ariko none muri ubwoko bw'Imana kera ntimuri akababarirwa ariko none mwarababariwe ndetse bakundwa ndabahugura ngo mugende nk'abasuhuke n'abimukira muri mu isi
ariko ni burabisi mugende nk'abimukira kugira ngo mwirinde irari ry'umubiri ry'uburyo bwinshi rirwana mu ngingo zamo rirwanya ubugingo mugira ingeso nziza hagati yaba pagani kugira ngo nubwo babasebya nk'abakora nabi nibabona imirimo yanyu myiza kwa gutandukana izabatere guhimbaza Imana ku munsi wo kugendererwamo haleluya hanyuma rero hari ibintu bitanu tutareka kutibukiranya ku bijyanye n'itoro cya mbere toro ni itsinda ry'abantu ndi wa mugani bakijijwe cyangwa se bamenye Imana bizeye Imana mu mitima yabo ariko se nyubako n'abantu n'abo bantu ni bo torero baba munsi y'igiti baba mu cyumba baba hanze baba ku musenyi baba iki itorero n'abantu ni itsinda ry'abantu cya kabiri itorero rya Kristo cyangwa se itorero universal cyangwa umubiri wa Kristo rigizwe n'abizera Kristo bose aho bari hose ku isi impande zose nibo bagize iryo torero rya Kristo aho baba bisanze hose kuba baramenye Kristo baramwakiriye nibo bagize itorero rya Kristo cya gatatu amatorero y'ahantu itorero ry'ahantu ni n'agace gatoya n'urugingo rutoya rwa mubiri wa Kristo wagutse wuzuye isi yose ahatandukanye no mu buryo butandukanye rero n'amadini atandukanye ariko ba bandi bizeye Kristo rero amatorero y'ahantu ni amatorero nyine abantu bateraniyemo makeya ifite location ifite ahantu ntitandukanye na mubiri wa Kristo ho iri hose udafite ahantu runaka hatomoye cya kane amatorero y'ahantu menshi nayo ateranira mu nyubako afite aho abarizwa ndetse iryo torero ariko mu by'ukuri ni ahantu bagize itorero si inyubako ni abantu abantu nibo torero inyubako si zo torero rero icyo nacyo ni ikintu twibukiranya ko nubwo bateranira ahantu ndetse rimwe na rimwe iyo nzu bakayita ngo itorero itorero rijya kuba ririya ni itorero ry'ahangaha ariko mu by'ukuri it's a mistake itorero saha sinzu itorero n'abantu ariko bashobora guteranira mu nzu runaka icya gatanu itorero rihamagariwe kuva kwitandukanya n'isi nubwo riri mu isi ariko si ryiza aha rero nabivugaho cyane umuntu yaravuze ati nashaka itorero risanga mu isi ngiye gushaka isi nsanga iri mu itorero ibintu biravangikiranye muri iyi minsi kandi si byiza ibi tugomba kugera ahantu amazi n'amavuta bitandukana rwose ugasanga ntumenya neza abantu cyangwa se itorero cyangwa se abagize itorero imyifatire yabo irasa n'iyisi nta tandukaniro hagati icyo nacyo na kajagari ni imvange ntibisobanutse ariko basically itorero ni ugutandukana mu buryo bumwe itorero ni ukuva itorero no kwitarura itorero ni separation somehow wa mugani ariko ugambiriye kubaho cyangwa se kusa kugira indi shusho itandukanye n'iyisi naho ubundi itorero ntabwo rikwiye kuba rivangwa ryitiranywa ridashobora gutandukana n'isi nubwo turi mu isi ubwo ndavuga isi ifatika ariko rwose ntabwo turi ab'isi kuko hari uwaducunguye kandi uwaducunguye ntabwo ari uw'isi hari icyo yaducunguriye kugira ngo tugende tube ubwoko bwe twamamaze intsinzi ye twamamaze indangagaciro ze kandi rwose icyo ni cyo adushakaho reka icyifuzo cyanjye ni uko uyu munsi wowe nanjye tuba ubwoko bw'Imana butaruwe butandukanye butwawe butari mu isi gutwarwa ntabwo bikimenye kuba gusa fiziki si ukuvuga ngo avuye aha agiye aha ngaha fizikali nshobora kubana hamwe ariko dutandukanye kuko imbere muri njyewe imyizere yanjye imitekerereze yanjye ibyo mpa agaciro ibindazi ishinga umwete n'ishyaka ibinshimisha biri different icyubahiro kibe icy'Imana yacu
mwizina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen kandi amen kandi amen kandi amen.